Haleluya bene data. Amen. Yesu nashimwe. Ahimbazwe Yesu. Tunejejwe n'Imana kuko itwemereye kuboneka aha hantu kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Nitwa Muzehe Innocent, ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore n'abana, birumvikana. Haleluya. Amen. Imana yagize neza kandi ikomeje kutugirira neza kuko itwemereye n'ubundi kugira ngo tuboneke tuganire ku ijambo ry'Imana. Nta kindi kiduteranirije aha, ngira ngo muri mwese nta waje kuri gahunda ze, ahubwo twaje kugira ngo twumve icyo Imana iratuganiriza muri uyu mugoroba. Haleluya. Amen. Reka tudatinze kubera ko igihe cyo kwisi kiragenda, reka dusome ijambo ry'Imana. Turasanga hano mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Turasoma umurongo umwe nkuko mukunze kumenyera. Nge sinkunda gusoma ibintu byinshi kuko nasanze byinshi abantu hari igihe bibagirwa n'ibyo basomye, ariko mu by'ukuri iyo dusomye bikeya yenda tukaganira gakeya, Imana ihabwa icyubahiro. Ijambo Imana impaye rero ubutumwa bwiza nkuko bwanditswe na Yohana ibice 11, turasoma umurongo wa 35 wonyine. Nuwo murongo turi busome. Haravuga ngo Yesu ararira. Reka tubumbe Bibiliya ubundi tuganire ku ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nuko Yesu ararira. Izi ni inkuru ushobora gutangira hejuru. Hari impamvu Yesu yarize. Yesu iki gihe ngo yarize, yarageze kwa Lazaro, ariko ngo agezeyo baramubwira ati inshuti yawe yarapfuye. Banamubwira bati Lazaro rwose nta ibyo byararangiye, naho twamushize hashize igihe kinini, ubu ngubu aranuka, yaraboze. Yesu atekereza yuko abantu kwizera kwabo gushobora kuba ari gukeya. Yegera mushiki we aravuga ati, mushiki we aramubwira ati rwose inshuti yawe Lazaro yarapfuye. Yesu aramubwira ati ntabwo yapfuye, ahubwo yarasinziriye. Mariya mushiki wa Lazaro aramubwira ngo oya, ndabizi ko hari igihe azazuka ku muzuko. Ku muzuko ndabyizeye azazuka, ariko haravuga ati rwose ubu ibye byararangiye, ariko humura Yesu araje. Haleluya. Yesu araje akugenderere. Haleluya. Intego y'iri jambo riri kuvuga ngo winginge Yesu agusure. Vuga ngo amen. Winginge Yesu agusure. Bantu tujya dusurwa n'inshuti zacu, tugasurwa n'abavandimwe bakatuzanira ibitoki cyangwa ibirayi, ariko iyo badusuye turabijya bikarangira, rimwe na rimwe tukanabyibagirwa. Ariko Yesu agusuye agukorera igitangaza ku buryo uzahora ugitekereza ndetse kikajya no mu mateka. Vuga ngo amen. Yesu agusure. Haleluya. Yesu agusure. Nuko Yesu aratekereza ngo bagiye kumujyana aho ngaho. Yesu turasomye ngo Yesu ararira. Hari impamvu ziri kuriza Yesu, hari impamvu ziriza Yesu muri iyi minsi. Yesu ararira. Yesu ari kurira. Yesu ari kurira mwene data. Yesu ari kurira kubera ibyo ari kubona, akabona ukuntu yabambwe kuri uriya musaraba, akareba ukuntu yakubiswe yari amacumu, akareba ziriya nkoni yakubiswe, ariko yakubona uko ari wowe yaje ashaka, yabona uri kumutera umugongo, yabona wigiriye mu bisindisha, yabona wigiriye mu bintu byawe, yabona ntabwo umuhaye agaciro. Yesu akarira. Yesu ararira. Manzu uyu munsi tutari buvuge haleluya nyinshi kubera ko Yesu, ijambo twumvise riravuga ngo Yesu ararira. Ntabwo Yesu yishimye. Yesu
Yesu ntabwo yishimye kubera imigendekere yawe itari kumunezeza, ariko hari amahirwe Yesu aguhaye ngo uyu mugoroba umwemerere aze mu buzima bwawe, yongera gusure kugira ngo bya bindi mwari muri gupfa biveho. Haleluya. Aho ngaho vuga ngo haleluya. Amen. Yesu agusure muri uyu mugoroba, Yesu agusure muri uyu mugoroba mwene data, Yesu agusure muri uyu mugoroba mushiki wanjye, Yesu agusure. Hari ibiri kuriza Yesu, hari ibiri kumuriza. Iyo ari kubona abantu bakabaye bakorera Imana neza, akabona babivanze n'ibindi, akabona bibereye mu kijyanino, akabona bibereye mu gani wa cya gitabo cy'umugenzi, akabona bibereye bandirindeba, Yesu ararira. Ariko hari amahirwe aguhaye muri uyu mugoroba mwene data, kugira ngo noneho wongere umwinginge uvuga ati Yesu ngwino unsure, kugira ngo yenda utongera kurira. Haleluya. Yesu ntagusure ahari aho ntiwaruzi ibintu byari biri kugutandukanya nawe, ntiwari uri gutekereza mu mutima wawe. Umutima wawe urabizi byose, umutima wawe uzi aho bigeze, umutima wawe uzi aho byari biri gutuma Yesu arebaho akarira. Ariko amahirwe aracyahari, ngwino umwemerere. Nimba uri hehe, nimba uri aha ngaha, ndakwinginze pfukama, bwire Yesu ngo Yesu, nari naraguhemukiye, nari narakubabaje, nari kwirengagije, nari naraguteye umugongo, ariko noneho Yesu ngwino ugaruke unsure, kugira ngo mwami wanjye ungirire neza. Hanyuma Yesu yongere yishime, nakureba ari mu ijuru avuga ati ngubu ubwoko bwanjye, nguyu umuntu wanjye napfiriye, nguyu watumije ntambikwa rya kamba ry'amahwa. Hanyuma Yesu aza kwishima, kandi niyishima nawe urishima. Ngwino rero umwemerere, ngwino wowe uhagurutse, nawe wicaye, kandi nawe aho waba uri hose, ngaho noneho pfukama, hanyuma ubwire Yesu ngo Yesu ndakwinginze mbabarira ibyo naba naragukoreye byose, ibyo naba narakoze bitagenda neza. Yesu arakubabarira. Reka ngufashe gusenga Imana. Wera Data mwami wa Isiraheli, Yesu mwiza, mwana w'intama w'Imana, dore abantu baje imbere yawe, abenshi mwami bari baguteye umugongo, abenshi bari bakwirengagije, ariko muri uyu mugoroba ubahaye amahirwe kugira ngo wongere ubasure, ugaruke mu buzima bwabo. Barapfukamye, abandi n'abadapfukamye barahagaze, abandi barambuye ikiganza kugira ngo ubemerere uzubasure. Urakoze rero kuko urabasura, kandi natwe twese ugakomeza ukadusura, kugira ngo iyi nzira twatangiye tutaza kuyiteshuka cyangwa se tutaza kuyoba umurongo. Urakoze rero kuko urabana nabo kandi ukabana natwe. Ibyo byose tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.